Yesu ashimwe bene data, ndabaramukije mu izina rya Yesu, aho muri ndasaba Imana ngo ibakomeze, ibahe imbaraga, ibahe ibyiringiro, kuko abamenye Yesu, twe ibyiringiro byacu biva kuri Yesu, nta wundi bivaho. Yesu yarapfuye arazuka ngo atsinde urupfu. Aho rero niho ngira ngo mube mukomere kandi Yesu ari hafi yanyu. Turi ku munsi wa 31 w'inyigisho zacu turimo, aho dusaba Imana ngo tubohore, aho turi muri operation Bohoka kugira ngo dushobore kuyikorera. Kuko Farawo Imana yamutumyeho ituma Mose iramubwira ngo rekure abantu banjye ngo baje kunkorera. Ntabwo nabakorera Imana kiboshye, kugira ngo umuntu akorere Imana irabanza ikamubohora, yamara kumubohora agashobora kuyikorera, kandi aho niho ayikorera nayo ikanezerwa cyangwa agakora igikwiriye. Rero ibice bya 31 kuva ku murongo wa mbere twasomye muri Bibiliya ijambo ry'Imana, aravuga ngo Uwiteka abwira Musa ati, nitoranyirije Besaleli mwene Uri umwuzukuru wa Huri w'umuryango wa Yuda, namujije umwuka wanjye kugira ngo agire ubuhanga n'ubuhanzi n'ubumenyi, azi ubukorikori bwinshi, azi gukora ibishushanyo mbonera no gucura izahabu n'ifeza n'umuringa, azi kubaza amabuye y'agaciro no kuyataka, azi no kubaza ibiti, azi n'indi myuga yose. 36 Nitoranyirije kandi Oholiyabu mwene Ahisamaki w'umuryango wa Dani, ndetse hari n'abandi banyabukorikori nahaye ubwenge kugira ngo bazakore ibyo nagutegetse byose. Amen. Igitabo cyo kuva ni igitabo cyiza gishimishije, kuko aha Imana igarutse gutura mu bantu. Urabizi kuva muri Edeni Imana yarigendeye ikajihura n'umuntu n'umwe uko ibishatse, ariko aha mu kuva yarigarutse gutura mu bwoko bwayo, yarutse gutura hagati yabo, yarigarutse gutura hagati y'ubwoko bwayo. Noneho tumaze iminsi tureba Mose ari ku musozi wa Sinai, ngo yahamaze amajoro 40 n'iminsi 40 Imana imuha amategeko n'ukuntu iyo nzu yayo, iyo hema ry'ibonaniro rizubakwa, uko abazarikoramo bazabameze, uko bizarikorerwamo bizabimeze, byose yari yabishyize ku murongo. Ariko ku gice cya 31 turabona noneho imaze gushyira ku murongo, Imana iha Mose abakozi, imuha abubatsi. Tumaze gusoma ngo imuha Beserare mwene Uri. Beserare mwene Uri ngo imwuzuza umwuka wera. Ngo imaze kumwuzuza umwuka wera kugira ngo ashobore gukora ibyo Imana yamutegekaga. Uyu Beserare yari afite impano n'ubuhanga ngo n'ubukorikori, yazi gushushanya ngo kubaka no gutaka. Kandi yarimo ntabwo ari we wari kubaka wenyine, ahubwo Imana yamutoranyije nk'aho ari we uri buhagararira abandi, ari we uri buyobora abandi. Kuko Imana yaravuze ngo dore mpamagaye mu izina Beserare. Beserare ahamagarirwa uwo murimo w'Imana. Si Mose wahamagawe wenyine, ahubwo yahamagaranywe n'Abayisraheli bose. Buriya ubwoko bwa Isirayeli bwari bwahamagawe, uva mu Egiputa bwari bwahamagawe. Natwe uyu munsi twese twarahamagawe, twese uko tumeze turiho umuhamagaro w'Imana. Buri wese afite icyo yahawe, buri wese afite icyo azana. Mose yahawe igishushanyo ariko ntiyarazi kubaka, ibyo bwo hari ukumva akumva neza akaza akabivuga nk'uko Imana yabimubwiye.
urumva buri muntu afite agaceke peserari we yari wo kubaka akayobora n'abandi akabera koko bubaka kuko nawe yarabifite urumva rero urumwe rero aba ingingo yundi nkuko mu Baroma 12 murongo wa 4 weza kwa 6 bavuga ngo nkuko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe natwe ni kuturi kuko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo umuntu wese ni urugingo rwa mugenzi we kuko nuko kuko dufite impano zitandukanye nkuko ubuntu twahawe buri Besereri sumushumba Besereri ntabwo tuzi ikindi kintu akora Besereri ntabwo twari tuzi ikindi umugawe kugeza igihe Imana itubwiriye ngira ngo yenda na Mose ntiyarabizi ntiyaramuzi kuko ubonye ukuntu Imana ibwira Mose iramubwira isa no kugira ngo atishuka kuri Besereri ngo yaravuze ngo nitoranyije Besereri mwene uri umwuzukuru w'umuryango wa Yuda urumva identite yose yarayitanze urumva Besereri ariko ngo azi ubukorikori bwinshi ngo azi gukora ibishushanyo mbonera no gucukura n'ifeza n'umuringa azi kubaza amabuye y'agaciro azi kubaza ibiti azi n'indi myuga yose urumva yari ari umunyamwuga ari umunyabukorikori azi ubuhanga ariko Imana iravuga ku murongo wa 3 ngo namwurura umwuka wanjye umwuka waje usanga impano Besereri yari afite kuko impano turazivukana impano buri muntu wese avukana impano buri muntu wese avukana impano buri twese uko turi hano hari impano buri wese afite hari uzi iki undakamenya iki undakamenya kiriya rero iyo tugeze ku Mana iyo impano zacu zigomba gukorera Imana tugomba kuzuza umwuka ugomba kutuza ngo kuko hari haruguru twasomye ngo namwurura umwuka wanjye kugira ngo agire ubuhanga n'ubuhanzi n'ubumenyi ugira Imana ariko ubuhanga bw'izo mpano zawe ugomba umwuka wera kugira ngo ukorere Imana kuko ntabwo wakorera Imana ukiri mu mubiri ugomba umwuka wera kugira ngo Imana ukaba umwuka wera umwuka w'Imana kugira ngo ushobore kubaka urusengero rwawe kandi ugomba n'abafasha twasomye ngo Besereri yari kapita ariko umurimo ntabwo ari umuntu umwe hano muri Omega umuntu ntabwo ari umurimo si umuntu umwe twese dufite icyo tugomba gukora muri ubwo gatatu turatubwira ngo nitoranyirije kandi Oholiyabu mwene Ahisimaki w'umuryango wa Dani ngo ndetse hari n'abandi banyabukorikori nahaye ubwenge kugira ngo bazakore ibyo nagutegetse byose Oholiyabu n'abandi banyabukorikori Imana yabahaye ubwenge cyangwa yabahaye umwuka bwo gukora uyu murimo rero bafite impano zuzuzanya bahamagariwe twese nk'uko natwe tumeze twahawe ubwenge buzabuza cyangwa umwuka w'Imana buzuza ku mpano twari dufite kugira ngo dushobore gukora umurimo Imana yaduhamagariye ubwenge buzanwa n'umwuka wera bene data ubwenge tuvuga ntubuzanwa n'umwuka wera ubwenge nubuza gukora umurimo w'Imana ubwenge hano bivuga impano umwuka uza ku mpano ariko icyo nshaka kuvuga kandi buri muntu wese afite impano donc ni ukuvuga ko buri muntu wese agize umwuka wera wese yakorera Imana rero nk'uko natwe turi hano tuzi ko dufite umwuka wera nzi ko dufite umwuka wera impano rero yacu reka irabagirane nk'uko bajya babivuga muri Omega Church Imana yaduhaye ba kapita Imana yaduhaye ba Besereri ina daba Oholiyabu kugira ngo dukore ariko dufite natwe twese dufite impano zuzanya zikoreye mu bumwe imirimo ni myinshi imirimo dukora hano mu rusengero ni myinshi imirimo mu rusengero ni myinshi ntabwo twese nubwo twese tutazamuka ngo
do preachinge nkuko natwe tutazamuka ngo dukore indi mirimo igaragara hano mu rusengero ariko buri wese afite umurimo yakora kandi inzu y'Imana igakomera ikubakwa ntabwo turi abasanzwe ntabwo turi abantu basanzwe turimo abazi imyuga ye turimo abahanga turimo abazi abazi imyuga ikomeye turimo abazi guteka turimo abazi guhinga turimo abanyonzi turimo abahede turimo abazi gukora mandazi turimo abazi kuro hari n'abazi korora inzuki abazi guteka bikaba byiza hari abazi gukora imirimo twavuga y'Imana hariho ariko iyo urebye nta murimo w'Imana nta n'umurimo w'umubiri ubaho umurimo wose iyo uriho umwuka wera uba ari uw'Imana rero ntabwo ntitukavuge ngo hari imirimo ngo hari y'Imana ngo hari iy'umwuka ngo hari n'imirimo isanzwe ya imirimo yose irejejwe iriho umwuka wera n'imirimo y'Imana rero tugomba kwishima kuko tuyizanye igakorera Imana Itorero n'umubiri w'ibice byinshi. N'umubiri w'ibice byinshi buri gice kigakora mugenzi wacyo gikorera umubiri. Uriya amaguru akorera umutwe, umutwe ukorera amano, inzara zikorera imusatsi. Buri gice gikorera ikindi. Mu Bakorinto 12 ku murongo wa 4 n'uwa 5 haravuga ngo hari impano z'uburyo bwinshi ngo ariko umwuka uzitanga n'umwe. Kandi hari uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana ngo ariko umwami n'umwe. Urumva hariho impano nyinshi ariko izose zigakorera umubiri umwe zigakorera Imana imwe. Impano ntigira umumaro umwami. Impano ntigira umubiri wa Kristo. Ntigira umumaro itorero. Buri wese ayikoresheje kandi hano twabona ibitangaza ko buri muntu wese akoresheje impano ye akorera itorero akorera umubiri wa Kristo umubiri wa Kristo wagera kuri twabona ibitangaza ariko benshi ntituzikoresha kandi benshi nta nubwo tuba tuzizi urumva kuko impano igira umumaro cyangwa igaragara yagiye umwuka wera impano rero twese nicyo dusaba Imana ngo tugaragaze impano yacu igaragare. Dufite umugisha mu itorero hari abakoresha ingingo zabo kuko zikagaragara bakora umubiri wose ari wo twebwe hari abantu badukorera hari abantu iyo ubonye ibintu byose biri hano hari umuntu uba wabikoze izi indabo ziraho imbere hari umuntu uba wazishyizeho ubona abantu bakunda kuvuga ngo hano imbere haratatse ariko hari umuntu uhataka simuzi nanjye ariko hari uhataka hari uzi gutaka kuko ari njye uhatatse ngira ngo nyine urumva ibyo gutaka biba ntabwo haba hakitwe gutaka biba bibaye ibindi ariko hari umuntu uzi gutaka akamenya ko abifite akaza akataka hari undi uzi ukora hanze uzi kubikora gutema ibyatsi arabitema bikaba rero buri muntu wese afite icyo akora ariko hari n'abatari bamenya ko hari icyo bakora hari ikintu kiza yankunda muri urugero rw'abayisraeli tubona Isiraeli na bagenzi be barakoze ariko mbere yaho Mose yagombaga gusaba abantu ngo nibitange abwira abantu abwitorane iteraniro rye abwira abapapa abwira abamama abwira buri muntu wese nagira ikintu azana cyo kubaka inzu y'Imana inzu y'Uwiteka nuko abantu baritanga ariko ngo abantu baritanga bitanze bitanga bamazeye muribuka Imana iba yarabiprepare iba yarabiteganije muribuka bava mu Egiputa Mose yarabwiye abantu ati mwese rero mbere yo kuza mubwire abaturanyi mubwire ibintu by'agaciro bifite agaciro byose mubizane mujyane ntabwo bari bazi aho icyo bazabikoresha urumva aho mu butayu nta kintu bari bakeneye ntibaguraga ibyo kurya ntibaguraga imyambaro nta soko ryari rihari byose bari babifite rero byandi bari bavanye muri Egiputa byose bari bakibifite none Imana iba basabye kubitanga ngo barabitanga
mu gice cya 36 tuzahasoma mu minsi itaha ngo abantu bazanye ibintu kugeza igihe Beserani na bagenzi be babwiye Mose bati abantu bazanye ibintu byinshi bati bazanye ibikoresho ibi bati birenze ibyo dukeneye bati babwire barekeraho none Mose abuze itorero abuze abantu kwitanga arababwira ati mwatanze bihagije Imana ibihe umugisha ntagiye umuntu wongera kuzana ibintu twavuzeho tubibika murumva birasaguka uzi ko icyo ari cyo Imana ishaka irashaka ko natwe dukora bigasaguka kuko iyo bisagutse bigaragara hanze iyo bisagutse bisagukira hanze iyo bisagutse bifasha abandi batari no muri program ubu ibyo dukoze tubikoze neza tugakora byinshi byagaragara hanze byavuga ubutumwa bigasagukira abari hanze kandi buri gice kiba cyahagijwe nacyo icyo cyahagijwe mu buryo bwacyo niyo ntego kandi niyo vision y'itorero impano zigomba gukora zigakora mu nzu zigasendera zigasaguka zigasagura hanze ibikoresho cyangwa impano byatubanye byinshi byakoze byinshi rero bene data abari igitangaza abari ibintu byiza kubona ukuntu Imana ikora kuko muri twe harimo abantu b'abanyabwenge twese navuga reka mbabwire twese turi abanyabwenge ariko buri muntu ni ubwenge mu ruhande rwe cyangwa mu gice mbabwire ngeze aha hari umuntu ugeze kumbwira umusore yigeze gushaka kubaka noneho afata inzu arakodesha inzu none inzu ariko bagomba kuyikora neza bakayidekora bakayishyiramo meble bakayishyiramo intebe n'ibiki byose arabikora arangira ngo ati muzate ariko uzaze urebe inzu nabonye ahantu nzatura nimara kuri Mariya ati ngwino urebe inzu ndagenda turagenda njya kure ngeze mu rugo nsanga umurugo nyine bateye usi ibyatsi hateye amawuwa hateye indabo nuko twinjiye mu nzu mbona ibintu navuga byanshituye ibintu byantangaje harimo intebe harimo ameza harimo ibintu byose meble zose zo mu giti zikozwe n'igiti ariko zari zikozwe ku buryo bw'ubuhanga ntarabona bari bwo bwa mbere mbibonye ko bikoze byari byiza ni byiza cyane ariko kandi bifite originalite udasanga ahandi burya hari ahantu usanga ameza ukavuga ati ameza asa na kwa kundi ameza yasa ariko hari iyo usanga ameza ubona ukuntu akoze cyangwa ukuntu asa ukavuga uti ngo nabona ameza asa nanjye rero izo meble nabonye ntazizikoze mu giti kirabura noneho ndagenda turareba ibitanda ibiki urumva ni abantu ntibari bwinjiramo agera ibitanda ibiki byose noneho turahinga mvuga ariko ibintu wabikuye ati nabikuye hano i Kigali hano bigomba kuba byarakuye turabona iyo umuntu avuze ngo ibintu wabikuye ubona ibintu byiza ukavuga nyine kwa kundi ngo yenda byavuye mu Bushinwa cyangwa byavuye mu Burayi cyangwa byavuye muri Amerika ariko ntambwiye ngo byavuye i Kigali i Kigali rero nabo nyine bigomba kuba byaraguhenze noneho aza kumbwira ati ntabwo byampenze ntabwo byamenze cyane ati kuko ati nabikorewe na mwene data wo mu rusengero anabwira ati se ntiwabikorewe nande aramumbwira ambwira izina nuko ubu tutari mu rusengero turebana mbamuberetse ko nabo ndamubona ahantu ajya yicara imbere yanjye mbamuberetse mukamubona kuko wenda namwe ntabwo muzi icyo akora nk'uko nanjye ntacyo narinze ndavuga he ntabwo bigomba kuba bihenze ntabwo byahenze ati kandi yampaye igiciro cy'ubuvandimwe ni mwene data ati kandi ati nzajya mwishyura buhoro buhoro ndishyira mu gutwi icyumweru cyakurikiyeho ndagenda mbona mwene data ndamwegera ntinasanga nabonye ibintu wakoze nk'ibiriya bintu ni wowe ubikora ati muzi ati ntabwo uzi ibintu nkora
atuzazurebe aturiya niko niko kazi nkora n'icyo muri no ni standard ya atuzazi muri aterenza muri ateriye ariko ibintu nabonye bitego biratangaje ibintu byiza koko kandi bihenze kandi koko byagahenze ariko byiza cyane utamenya uko mwene data ubikwa kuko mwene data muzi kuva ke yaguze nenzi icyo akora ntabwo nenzi ibyo yakora ibintu ibisaba icyo urugero gituma mvuga ni uko no muri twe hari benshi bafite icyo bakora twongere turebe tujye dutinda ahantu ibyakoze inzu y'Imana ihema ry'ibonaniro nta kintu na kimwe cyabaye outsourced bagiye gushaka kure bari bakeneye ibintu byiza ibintu bikoze neza ariko abakozi bari babarimo ibikoresho byiza byari bibarimo kwitanga kwari kubarimo urumva Imana yari yahashyize byose bikenewe kugira ngo inzu y'Imana yubakwe natwe rero niko bimeze natwe Imana yadushyizemo byose yaduhaye byose kugira ngo iyi nzu tuvuga ngo yubakwe kandi inzu ntabwo ari ukubaka noneho hanze niyo kubakwa imbere niyo kubakwa mu mutima iyo unyubatse wawubatse inzu y'Imana iyo nkubatse mba nubatse inzu y'Imana iyo yubatswe hahinduka ibintu byinshi birahinduka ubwoko bw'Imana burahinduka ubwoko bw'Imana buba ubundi Imana iramanuka Imana ikamanuka igatura hagati yacu rero bene data icyo kintu nashaka kubabwira ko Imana yatanze byose kugira ngo twubakwe yarabitanze iturimo ariko dukeneye umwuka wera dukeneye imbaraga z'Imana kugira ngo ibihagurutse ibishyireho umwuka wawe bikore bidukorere dukora ubwami icyo ni cyo Imana itubwira ni uko kuva uyu munsi icyo ukeneye cyose uragifite ntawe ufite gito ntawe ufite ikinini ntawe ufite byinshi ntawe ufite bike ariko icyo ufite yaba amafaranga yaba ubwenge yaba imbaraga yaba icyo uzi ufite cyose icyo kugira ngo ugize gikorere inzu y'Imana icyo kuzakize cyubake inzu y'Imana Imana ibahe umugisha Imana ibakomeze muri bihe kandi Imana ikomeza kugaragaza izo mpano yabahaye kugira ngo zikorere ubwami Mana ishobora byose Mana ikomeye turagushimye tugushimiye ibi byose uvuze waduhaye ukabidora kugira ngo inzu yawe yubakwe ukabidora kugira ngo Mana ubwami bwawe ukomeze bukure ubwami bwawe bugaragare ubwami bwawe bukomere rero data turagusaba ngo twese uduhagurutse twitabire uwo muhamagaro twitabire uko kumenya ko wamanutse ukaba uri hafi yacu ukaba turimo kugira ngo tukunezeze kandi dukomeze tuguhe icyubahiro urakoze rero ukomeze wihanganishe mwene data wihanganishe Mana ubabaye kandi ukomeze uduhe ibyiringiro kuko tugufite kandi ibyiringiro byacu biri muri wowe nta kindi biri urakoze rero icyubahiro kibe icyawe ku Yesu Kristo umwami wacu Amen. Amen bene data, Mana habwe icyubahiro kandi Mana ibagire neza. Amen.